Haleluya bene data, ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Imana ni ishimwe, Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Nifuje ko tuganira ijambo ry'Imana, ijambo rivuga ngo umwanzi wawe nakugirira nabi wowe ntukamugirire nabi, uzamwiture kumugirira neza. Imana ishimwe. Nabasaba rero kugira ngo muhugukire kumva ijambo ry'Imana, gukunda ijambo ry'Imana, kandi ndabinginze cyane kugira ngo tugendane muri uru rugendo rw'ijambo ry'Imana. Haleluya. Ijambo tugiye kuganira turarisanga muri Samweli wa mbere, ibice ni 26, ibice 26, turahera ku murongo waho wa 7. Ni inkuru z'umugabo witwa Dawidi, ubwo yari ari ku rugamba rumwe na Sawuli. Mu by'ukuri Sawuli ari gushaka kwica Dawidi, amuhoye icyo Imana yari yaramuvuzeho. Hari igihe uba mu masezerano, mu by'ukuri ugatangira urugamba bitewe n'amasezerano, iby'Imana yakuvuzeho. Iyo Imana yagize ikikuvugaho niko n'abadayimoni bahaguruka. Iyo Imana yagize ikikuvugaho niko ibigeragezo biba byinshi. Ariko muri ibyo bigeragezo byose Imana ikurindiramo, kuko hari umugambi Imana iba ifite kuri wowe. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Oh haleluya. Rero reka dusome ijambo ry'Imana. Riratubwira ngo nuko Dawidi na Abishayi bagera muri izo ngabo nijoro, basanga Sawuli aho yari yibikiriye asinziriye, ahakikije amagare, icumu rye rishinze ku musego, kandi Abuneri n'ingabo baryamye bamukikije. Abishayi abwira Dawidi ati: "Uyu munsi Imana yakugabije umwanzi wawe. Nuko none ndakwinginze, nyemerera mutikure icumu rimwe gusa, muhamye n'ubutaka, sinongera ubwa kabiri." Ariko Dawidi abwira Abishayi ati: "Reka, ntumwice. Mbese ninde wabasha kubangura ukuboko kwe ku muntu Uwiteka yimikishije amavuta, ntagibweho n'urubanza?" Dawidi aravuga ati: "Nk'uko Uwiteka aho ahoraho, Uwiteka niwe uzamwiyicira, cyangwa igihe cye cyo gutanga kizasohora, cyangwa se azamanuka ajya mu ntambara ayigwemo. Uwiteka andinde ko nabangura ukuboko kwanjye ku muntu Uwiteka yimikishije amavuta. Ahubwo ndakwinginze, enda icumu rye riri ku musego we n'urunywero rwe rw'amazi, tugende." Nuko Dawidi ajyana icumu rye n'urunywero rwe rw'amazi, abivana ku musego wa Sawuli, barigendera. Hadatinze umuntu abonye cyangwa ibimenyetso, haba no gukanguka, kuko Uwiteka yari yabasinzirije ubuticura. Maze Dawidi afata hakurya aho yaho, ahagarara mu mpinga y'umusozi ahanye nabo intera ndende. Nuko Dawidi arakomera abantu hamwe na Abuneri mwene Neri ati: "Mbega Abuneri, ko udakoma?" Abuneri aramusubiza ati: "Urinde yewe uhamagara umwami?" Dawidi abwira Abuneri ati: "Mbese nturi intwari? Hari uhwanye nawe muri Isiraheli? Ariko none ni iki cyakubujije kurarira umwami shobuja? Muri mwe haje umuntu wo kwica umwami kandi ari we shobuja. Reka reka, ibyo wakoze si byiza. Ndahiye Uwiteka uhoraho, mwari mukwiriye gupfa kuko mutarinze shobuja Uwiteka yimikishije amavuta. Ngaho nimurebe icumu ry'umwami n'urunywero rw'amazi aho byari biri ku musego we. Sawuli amenya ijwi rya Dawidi, arabaza ati: "Mbese aho iryo jwi si iryawe, mwana wanjye Dawidi?" Dawidi aramusubiza ati: "Ni iryanjye, nyagasani mwami." Ati: "Mbese data buja agenzereza iki umugaragu we? Nakoze iki, cyangwa se n'icyaha ki kindi kindiho?" Twakire neza ijambo ry'Imana. Oh, haleluya! Iri ni ijambo nifuje ko tuganira, ijambo ndakwinginze kugira ngo rigire aho rigukura, rigire aho rikugeza mu buryo bwo kwizera. Uyu Dawidi yabayeho mu by'ukuri ari umushumba w'intama, ariko Imana iza kumukura mu ishyamba imugeza ibwami. Ntabwo turajya muri izo nkuru z'uko yavuye mu ishyamba kurinda agera ibwami, ariko ageze ibwami, kuko Imana yari yamaze kumugiraho umugambi, yamuhaye amasezerano y'uko azayobora igihugu cya Isiraheli, birangira ageze ibwami, Imana imugejeje ibwami. Muri uko kugera ibwami, Imana yamukoresheje ibikomeye, ariko haba ishyari. Mu by'ukuri umwami ntiyamwishimira, kugeza ubwo habayeho ngombwa, kandi yari umukwe we, habayeho ngombwa amuhunga, aramuhunga, hanyuma arongera asubira ishyamba. Ariko ntiyasubiye ishyamba agiye kuragira, ahubwo yasubiye ishyamba ahunze. Imana itugirire neza. Igihe kimwe rero, muri izi nkuru dusomye, umwami n'ingabo ze zikomeye bajya guhiga Dawidi. Bagiye guhiga Dawidi, Imana isinziriza umwami, isinziriza n'ingabo, irabasinziriza. Bari mu gace Dawidi yari arimo. Maze kumusinziriza, Dawidi ngo aramanuka aragenda ari kumwe n'umugaragu we, ngo bageze mu rugerero rwabo, umwami yari yasinziriye, ngo Dawidi aragenda yegera umwami. Oh, haleluya! Abuneri aramubwira ngo: "Imana ikugabije umwanzi wawe." Nakubwiye ngo umwanzi wawe nakugirira nabi, wowe ntukamugirire nabi, ahubwo uzafate mu buryo bwo kwizera, usenga Imana igushoboze kugira ngo ubashe kunesha urwo rugamba. Imana itugirire neza cyane. Oh, haleluya! Aramubwira ngo: "Imana noneho ikugabije umwanzi wawe." Dawidi aramubwira ngo: "Have, have, have, biragatsindwa, biragatsindwa, igihe si iki." Mana ishimwe, igihe ntabwo ari iki, kuko aravuga ngo ntabwo bikwiriye ko twebwe cyangwa njyewe narambura ukuboko ngo nice umuntu Imana yimikishije amavuta. Imana niyo izi uko izamwigenzereza, Imana niyo izi uko izabigenza. Ahari azamanuka agiye ku rugamba agweyo, ahari igihe kizagera atange, ahari igihe kizagera we Imana imucure ku bwayo. Ariko njye Dawidi nabashije kurambura ukuboko ngo nkuramburire uw'Imana yimikishije amavuta. Imana ituganze. Ngo ahubwo reka dufate icumu rye, icumu ryari ku musego, dufate n'agacuma, urunywero yanyweragamo, tubijyane tubereke ko twebwe tubarushije gukiranuka. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Aya magambo ni amagambo yo kutwigisha muri ibi bihe. Muri ibi bihe abantu batakaje kwizera. Muri ibi bihe abantu batakaje umwimerere wo kwizera. Ntabwo abantu bagikunze mu by'ukuri amagambo yo gukiranuka. Ntabwo abantu bagikunze amagambo yo kubakura mu byaha. Oya, ahubwo bo bari kumva ibihenda amatwi, ibibahenda amatwi yabo cyangwa ibinezeza imitima yabo gusa. Ntabwo bashaka kwinjira neza mu ijambo ry'Imana, ngo ijambo ry'Imana aba ari ryo ribatsinda. Ndabyibuka Dawidi igihe kimwe Sawuli nabwo yaramuhize, amaze kumuhiga amugendaho cyane, ngo atuma intumwa za mbere. Ndashaka kutinjira cyane hirya. Ngo atuma intumwa za mbere, ngo intumwa zirahanura, abasirikare ba mbere barahanura, aba kabiri baraza barahanura, kandi bahanuraga iki? Bahanuraga ko Dawidi azaba umwana. Mana ishimwe. Na Sawuli nawe ariyi nzira arahanura. Ijambo ryanejeje ngo yaturutse mu gitondo ahanura, ageze nimugoroba ngo ibyo biba bidahagije, ngo arangije ngo ahanura yambaye ubusa. Ndakwinginze, itondera umuntu Imana yavuze. Haleluya. Witondere uw'Imana yavuzeho, witondere nimba Imana yarakuvuzeho, hari icyo Imana yakuvuzeho, humura kizasohora. Abakurwanya, abaguhagurukira, abakuvuga amagambo atariyo, abakubeshera, wowe icyo nakubwira neza, hagarara mu mwanya wawe. Nimba Imana ari icyo yakuvuzeho, no kugikora izagera gute? Izabikora. Imana ishimwe, kuko hari ibyo Imana yagiye tuvugaho. Ibyo yatuvuzeho rero bizasohora. Imana yacu ntibeshye. Imana yacu iyo ivuze no gusohoza irasohoza. Ngo Sawuli ngo amaze kubona ngo Dawidi ngakomera yumvishe ijwi rye, ngo aravuga ngo iryo jwi si iry'umwana wanjye. Dawidi aravuga ati yewe ni njyewe umugaragu wawe, mbese n'icyaha kinakoze, mbese nagucumuyeho iki, mbese ni makosa kinakoze, ni igiki gitumye umiga ngo unyice? Oh haleluya. N'icyaha ki? Ndakwinginze nshuti yanjye, komera, kuko hari ibyo Imana yakuvuzeho abaguhiga ntaho bazagukura, kuko hari ibyo Imana yakuvuzeho abakurwanya ntibazakubona, kuko hari ibyo Imana yakuvuzeho bazakuroga ntibizagufata, kuko hari ibyo Imana yakuvuzeho, oh haleluya, bazagutega ibico, oh ntago bizagufata, kuko hari icyo yavuze. Imana ishimwe. Muri ibi bihe nkuzaniye ijambo rivuga ngo komera, nkuzaniye ijambo rivuga ngo hagarara kigabo, kuko hari ibyo Imana yakuvuzeho. Dawidi umwami yaramuhize Sawuli kugeza ubwo ageze mu gace arimo, ariko Imana ihisha Dawidi, haleluya, imuhishurira Sawuli. Kandi Dawidi yakagombye guhita ko avuga ngo iki ni igihe cyanjye rero Imana iramungabije. Oya, ntabwo ariko byagenze. Imana ishimwe cyane. Ahubwo yaravuze ngo hari icyo navuganye nayo. Imana ihabwa icyubahiro. Igihe si iki, igihe nikijya Imana izasohoza ibyo yavuganye nanjye. Ndakwinginze rero, nshuti yanjye, muri ibi bihe tegera amatwi neza icyo Imana yavuganye nawe, kuko no gusohora bizasohora. Ndakwinginze, umva ko utavuganye n'abantu, wavuganye n'Imana. Iyo Mana mwavuganye, haleluya, niyo nkwingingiye kugira ngo uhagarare ku ijambo Imana yavuze, kuko yiteguye kukugirira neza, yiteguye gusohoza ibyo yavuganye nawe. Nubwo byagenze gutya, Dawidi yageze aho umwami, Sawuli yaje gupfa, kandi apfa amaboko ya Dawidi atagiweho amaraso ya Sawuli, kuko yaguye ku rugamba. Imana itugirire neza. Dawidi yima ingoma kuko yagize kwihangana, akagera gutegereza, akagera kunesha. Imana yaramushyigikiye, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nakwingingira muri ibi bihe rero kutumva ngo umwanzi wawe nimba kugenza ngo nawe ugiye kumugenza. Oya, shaka Imana cyane kurusha ibindi byose bishakwa. Shaka Imana cyane, ni Imana niyo izagushoboza, kandi Imana izagutsindira, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ni iryo jambo nifuzaga ko tuganira. Imana ibaho umugisha, amen.